turagarutse rero mu saha yacu ya kabiri nk'uko twabemereye twabatumiriye rero umuvunyi ntabwo turi buze kongera kuvuga byinshi ahubwo we araza kuza kutwibwirira byinshi mu kazi ke ka buri munsi na bya bibazo byose mwatubaje cyangwa se mwifuza kutubaza kuri ubu ngubu bigiye kuba byahabwa ibisubizo cyangwa se bigahabwa umurongo cyangwa se bakababwira uburyo muzabasha kubikemura sinde bwize ibyo magambo turakwakiriye muri BTN Morning Live murakoze cyane ikaze ko rero uribwira abadukurikiye twebwe twakuvuze ariko biba byiza iyo hageze nawe ukatwibwira murakoze ndabanze mbashimiye ko mwatumiye urwego rw'umuvunyi nitwa Nirere Madeleine kandi umuvunyi mukuru turakwakiriye muri BTN yati faravuze umuvunyi ariko n'umuvunyi mukuru turabakiriye tugiye kuganira n'abaturage batandukanye bamwe batanye no guhamagara ariko muri hangana tubanze twinjire mu kiganiro nyirizina kugira ngo tuze kwinjira mu kiganiro noneho muze kujya mwabaza nyuma maze kumva iby'umuvunyi mukuru ari buze kugenda tuganiriza turabakiriye rero mu kiganiro cyacu turagira ngo dutangire tubamenyesha ko abaturage banyotewe ko tubatumira mu kiganiro ariko Imana ishimwe kuba mugeze hanga mu kiganiro turishimye natwe ubwacu kuba mwitabira ikiganiro ariko hari ibibazo abaturage bagenda bibaza byinshi bitandukanye muri buze kugenda musubiza umuvunyi wundi akora ate akora iki nibyo muri buze kwanza gusobanura abanyarwanda kugira abanze kumenya umuvunyi akora gute gukora imwe na rimwe abaturage ari giye bavanga inzego umuvunyi akora ate murakoze cyane icya mbere ubundi bavuga urwego rw'umuvunyi urwego rw'umuvunyi iyo biteganywa mu nteko nshinga ni urwego rwashyizweho n'itegeko nshinga rya 2023 rukaba rushinzwe kurwanya ruswa n'akarengane yego niyo nshingano navuga nyamukuru kuri iyo nshingano hari izindi nshingano navuga rusange zishamikiyeho harimo gukurikirana no gukemura ibibazo by'abaturage bitakemuwe n'izindi nzego bavuga itegeko rya gukora igikwiye kuvuga ngo urwego rw'umuvunyi rwashyizeho n'itegeko nshinga rya 2023 ariko mu by'ukuri rwatangiye gukora 2024 n'itegeko rya mbere ryagiyeho za nshingano zivuga mu itegeko nshinga rivuga ngo kurwanya ruswa n'akarengane zigera noneho mu itegeko rigenga inshingano n'imikorere y'urwego rw'umuvunyi rugenda rugaragaza icyo bivuze kurwanya ruswa n'akarengane kimwe no kukumira harimo rero gukora igikwiye ku bibazo bitakemuwe n'izindi nzego nuko itegeko ribivuga gukora igikwiye nuko harimo byinshi gukora igikwiye bitewe n'ikibazo uko kimeze nimba ari ikibazo ugomba gusaba inzego gukemura nimba ari ikibazo mbese gukora igikwiye urumva ntabwo ko ari bigari ikindi nanone nuko urwego rw'umuvunyi dukurikirana uko politiki za leta zishyirwa mu bikorwa ngo hazamo n'amategeko nyine amategeko na politiki za leta niyo mpamvu dukora audit cyangwa se genzura yaba ari iby'imishinga yaba ari iya porogaramu zitandukanye ibyo ni ukugenzura uko gahunda za leta amategeko n'ibindi bishyirwa mu bikorwa nanone dushinzwe kugira inama guverinoma ku bijyanye na politiki yo kurwanya ruswa n'akarengane ahangaha iyo hari amategeko ahari dutangaho ibitekerezo kare amategeko niba afite ikibazo nk'ubu turimo turavugurura harimo haravugurwa politiki yo kurwanya ruswa urwego rw'umuvunyi ijyaho rwarigizemo uruhare n'uyu munsi turimo turatanga ibitekerezo kugira ngo politiki izagize isubiza ibibazo bihari nanone hari kwakira imenyekanisha muri tungo ry'abayobozi n'abandi bakozi bagenwa n'itegeko mu bayobozi uhere kuri nyakubahwa perezida wa repubulika cabinet inteko ishinga amategeko n'abandi hakazamo n'abakozi rero bari abakozi baba bashinzwe ibijyanye n'ingengo y'imari umutungo wa leta ubona harimo ba noteri b'ubutaka harimo abashinzwe amasoko mu bigo harimo mbese umuntu wese ufite ahura n'ingengo y'imari ba kontabure n'abandi urwego rw'umuvunyi rero twebwe tumenyekanisha natwe umutungo muri sena sena wumva buri muntu wese mu gihugu cyacu ni ukuvuga ngo kubazwa inshingano ariko kubazwa noneho ngo umutungo ufite wabonye mu buryo bukurikije amategeko yego ibyo rero tugenzura nanone n'umutungo w'imitwe ya politiki kuko ari iby'imitwe ya politiki itegeko rigenga riteganya aho ikora inkunga iki gihe nabyo turagenzura hanyuma n'imyitwarire y'abayobozi byo ngira ngo mu kugenzura nyine uko kumenyekanisha umutungo utamenyekanisha umutungo arahanwa uyu munsi harimo guhagarikwa kuva ku kwezi kumwe
biza kuri atatu ugakarikirwa n'umushahara ubundi mbere ya itegeko rya 2021 byarabihano byarabikajije mbere kwari ukwihanangirizwa gusa no gukatwa mu kimwe cya kane ariko nabwo bwa nyuma ari uko wananiranye bakwibukije ntudekarare wanangiye ariko uyu munsi harimo ukwezi kumwe kugeza kuri atatu iyo utadekaraye nyine ubu kwezi nyine baraguhagarika kandi ntunahembwe uta kusura kabiri ya gatatu ukawana kurikiranwa bagatangiza investigation nima kene ibyo ngibyo navuga dukora ikindi ari kindi gikomeye nanone narimvuzeho gusaba ko umazi wirwamo ku mpamvu z'akarengane yego waba w'umuvunyi ufite iyo nshingano yo kusesengura imanza zirimo akarengane abaturage barugejejeho ama rugasaba urukiko rw'ikirenga ku kureba kugwisuzuma kurikiza kugira ngo nayo ukabisuzuma yego navuga rero ko rwego hafi kumara imyaka 20 ha muvunyi mukuru n'abavunyi bungirije babiri bushize urwanya karengane n'ushize urwanya ruswa hakaba na secretaire na nabandi bakozi bafasha urwego munsi ku munsi harimo departement ushize urwanya karengane na ruswa harimo departement ushize usubisha manza ku mpamvu z'akarengane harimo amashami atandukanye ajyanye n'izo nshingano tukaba tufite hagati y'abakozi dufite abakozi barenga 60 gatatu 62 kuri structure cyangwa se kuri inzego z'imirimo hariho abakozi 62 mbere hariho 18 turi mu gihe cyo kuvuga kwivugurura aho cyane cyane hagiyeho inshingano hagiyemo ikintu gishyashya nubwo twabikoraga ariko byarashimangiwe mu itegeko bikurikiye n'umurongo nyakubahwa perezida wa repubulika yatanze wo kwigisha abaturage uburenganzira bwabo no kumenya amategeko ubure twashyizeho ishami rishinzwe kwigisha abaturage nizi yarikora umunsi ku munsi gategura ibiganiro nubwo twabikoraga twigisha mu mashuri twigisha amashuri secondaire cyangwa n'abaturage muri rusange tukajya gukemura ibibazo tubasanze aho bari aho ngaho noneho ishingano mu by'ukuri ifite ishami aho rishinzwe umunsi ku munsi yaragutegura za module ari kujya kwigisha ibyo byose kugira ngo amaturage amenye amategeko amenye uburenganzira bwe uvuze ku bakozi mufite batari umubare atari mukeya ariko bituma nibaza abo bakozi bagera ku baturarwanda gute mu buhe buryo ese ni ku karere ni ku murenge kuko hari abaturage batazi cyangwa se bataramenye neza imikorere y'urwego rw'umuvunyi kubwo kuba wenda aho bari cyangwa se aho batuye bitabageraho uko bikwiye cyangwa se batabasha gusobanukirwa kubwo nk'uko bivuze mwakira ikese nyinshi z'akarengane ndetse na ruswa bituma nzakuza no kwibaza impamvu ari mwahisemo cyane ariko usanga benshi badasobanukiwe twabihereyeho kare mu kiganiro aho umuntu avuga ati iyo za Kigali nzahagera gute ese mubasha kugera ku baturage ku kihe kigero nakoze bo ubundi nabafazi kacu ari kuri tele akazi kacu ni mu baturage ni mu baturage kuko ubundi kibazo ubundi tugerageza gusanga umuturage ahwari ubundi tujyayo rero tugiye mu gukurikirana ibibazo twagerejweho ariko no kwigisha abaturage ariko nanone hari ubundi buryo bwo kugeza uyu munsi mu gihe cy'ikoranabuhanga cy'iterambere hari dufite rero urubuga umuntu acaho utanga ikirego cyitwa umuvunyi hafi yawe winjiramo ni mu buryo bworoshye cyane winjiramo ushobora gukoresha telefone ushobora kujya ku irembo ukabigukorera ukinjiramo ugashyiramo irangamuntu yawe ugashyiramo urumva hari aho wandika amazina ugashyiramo nimero irangamuntu yawe warangiza na telefone warangiza ugashyiramo ikirego ni ukuvuga ngo ni dokima wakoze bihita bijya muri sisiteme tukabibona ukabona mesaje ikubwira ngo ikirego cyawe kirakiriye ibyo rero ni sisiteme ikindi ushobora no kwandika mu nyandiko ushobora gutanga ikirego mu nyandiko ukayicisha aho ngaho ubwo buryo bwose buracyakoreshwa kuko sisiteme ntabwo baramenyera ubwo ntabwo uzabwe umuturage wakure cyane nyine tudafite hatarigira na internet access ya kuri internet accessibility itari neza ngo uvuge ngo hari ubwo buryo bundi buhari ni ukuvuga ngo ushobora gukora mu nyandiko ukayohereza tugira iyo bita ombudsinfo arobaz ombudsman gov kadomo rwa ni ukuvuga ngo iyo ni email ushobora kohereza ikindi nanone ushobora guhamagara 199 iyo ni call center yicaraho abantu babiri ni icyo ngicyo bakora umunsi ku munsi niko kazi kabo aricara bakita abaturage hanyuma barangiza bakabahuza na departement ibishinzwe nimba ikibazo cy'akarengane kireba akarere runaka hari umukozi uri umukozi ari akarere buri mukozi afite uturere tubiri ashinzwe ku buryo ubutse niba ari umuntu wa Kicukiro uhita umuhuza n'uwa Kicukiro niba ubutse ni umuntu wa Nyamagabe umuhuza n'uwa Nyamagabe
hanyuma nanone hari undi mukozi ushinzwe ubicaye donc ushinzwe ibibazo by'abaturage kuri rese hafi rwose akaza n'ubyakira akabumva n'umukozi w'umunyamategeko noneho yarangije arabyandika akabumva hari uwahita agira inama kukanya urugero ashobora nk'umuntu kuza afite ikibazo kiri mu rukiko agomba kujurira ahubwo none ubwo ugasanga ahubwo igihe cyo kujurira kigiye kumurenga nawe kugira ngo cyakirizwe uzagisuzuma wowe uramubwira uti nibwo biri mu rukiko hita ujye kujurira ako kanya kuko ikibazo kiza kizize mu rukiko jya kujurira igihe kitakurengana ukamugira inama akabaragiye ibindi rero tukabyakira bikinjira hanyuma iryo shami nabwiye department nabwiye cyangwa ishami rishinzwe gusuzuma ibibazo by'abaturage rikakira dosiye rikayisesengura hakarebwa by'umuturage yagaragaje nk'ibibazo akarebwa nanone ahandi yabajyanye icyo kibazo nibyo bari ngombwa cyane kugira ngo umenye ngo se ururwe uyu muturage ikibazo asanye ni ubwa mbere kinjiye kuko yabona abaturage basobanukirwe ntabwo urarenga inzego zigomba gukemura ikibazo z'inzego zo hasi urugero niba ari kurangiza urubanza ntabwo wagiye kwagiza itifu w'akagari cyangwa izi itifu w'umurenge guhita uza kumuvunya ako kanya ahubwo ugereba ubifite mu nshingano iyo atabikoze niho tuzamo iyo atabikoze nubwo ngo niba atabikoze ukagenda akakuringana ukagenda urubanza rukaba rumaze imyaka itatu ibiri rutarangizwa icyo gihe rwose ushobora kuzana ikibazo tugakurikirana tukamubaza tukamusaba kurangiza tukabimusaba si nubwo kubaza impamvu tukabimusaba nk'urwego rwabiherewe ububasha n'amategeko tukanakurikirana aha rero navuga ko nanone dufite ibyo bita cyber cafe nabyo mbivuga cyber cafe ku nkiko z'igihugu ahantu kure urabona za Rusizi za Nyagatare za Ngoma za Gicumbi hari za cyber cafe na Rubavu cyber cafe zikorwamo kenshi abanyeshuri bo muri university biga mu ishami ry'amategeko aho bari ariko naho atari abanyamategeko nabo bakira ibirego nuko impamvu z'abanyamategeko nuko aho dufite za cyber cafe abenshi bakora barimo n'abanyamategeko bumva za Rubavu niyereka Gisenyi za Ngoma yari IPRC Nyagatare n'abanyuniversite nayo ni ukuvuga ngo bakira ibirego bakamwinjiriza muri sisiteme ku buntu cy'urwo rumufasha abo bantu badufasha natwe tubaha ibikoresho imashini interineti kwa n'amafaranga ya kominikasiyo ikora nka cyber cafe isanzwe iyi tuzi accessing internet cyangwa nk'ayise cyber cafe ni cyber cafe rwego rw'umuvunyi ntabwo ari cyber cafe ihoraho nta bandi bantu yakira nawe umuvunyi ibibazo by'abaturage ni ibibazo by'abaturage hari ibibazo abaturage bagiye bibaza ahangaha mu kiganiro ahangaha bibaza ngo ese umuntu yajuriye agashaka ko umuvunyi amurenganura bigenda yajuriye wenda akaba yaratsinzwe mu rubanza runaka kuko ari bibazo bagiye bandika ahangaha akaba yaratsinzwe mu rubanza runaka akabona yararenganye umuvunyi amufasha iki bigenda bite mwebwe kugira ngo mumuhuze n'ubutabera bigenda gute bo icya mbere ni uko hari urabuze kujurira kuvuga ngo hari urubanza rwabaye ku rwego rwa mbere haza ku bujurire kandi bujurirwa ku rwego ubujurire bwa kabiri nabwo buremewe sibyo bitewe n'aho ikibazo cy'ikirego cyatangiriye yego noneho icyo gihe nimba mu bujurire nyine mbari mu bujurire yategereza ubujurire yego ahubwo hari ibyo bita gusaba gusubisha mu rubanza ku mpamvu z'akarengane bitandukanye n'ubujurire yego ubujurire ni inzira zidasanzwe igihugu cyashyizeho kugira ngo umuntu wo gihe habayemo akarengane sibyo habayemo akarengane kaba gakozwe yenda n'urwego rw'ubutabera rutamuhaye ubutabera neza aba yatanga yaca muri iyo nzira ni ukuvuga ngo iyo ubujurire bwose burangiye sibyo akabona harimo akarengane ntabwo ari ubundi bujurire mu by'ukuri abantu bamubwiye si ubundi bujurire ni inzira zidasanzwe ugiye kubonamo akarengane ndaza no kubabwira ibishingiro kugira ngo ubujurire bwagusubizamo kwakira yego ni ukuvuga ngo ahita yandikira perezida w'urukiko rukurikira rwaciye urubanza tuvuge nimba yarangirije nko muri hoteli kuru tuvuge ariko rwasuzumye ubujurire ku rwego rwa nyuma tubyandikira perezida wa kuru dapere akandika gusaba gusubishamo urubanza ku mpamvu z'akarengane noneho niba ugomba no kugaragaza impamvu ashingiraho akarengane agashingira kuki itegeko ryateganyije yuko kugira ngo usubishe urubanza ku mpamvu z'akarengane hari uko urubanza rwaciwe ruba rudashoboye kurangizwa kubera imiterere yarwo fashe nk'urugero wenda rwihuta waburanye urubanza ni ikibanza waburanye cyangwa mwaburanye n'uwo muntu ariko hagati aho hariho inzu umucamanza ntacyo kivuzeho kandi ubujurire bwarangiye ntacyo avuze kuri ya nzu irimo yenda afashe icyemezo ku kibanza gusa
icyo gihe ufite uburenganzira bwo kwandikira urukiko rukurikiye waciye urubanza perezida wandikira perezida w'urukiko hanyuma ukagaragaza n'impamvu ushingiraho n'impamvu ya kabiri ni igihe hagaragaye ruswa mu ikiza ry'urubanza yagize donc yabangamiye imikirize y'urubanza no kuvuga ngo yabagamye mu byukuri ariko ruswa ntabwo ari ngo gusaga umuntu yari ruswa ngo bivuye mu magambo ya no kuvuga ngo hari urubanza rwa hamwije uwo mucamanza waciye urubanza uvuga ngo uyu muntu yari ruswa muri uru rubanza bituma byangiza imikirize y'urubanza bituma abogama tubivuze mu buryo butomoye bituma abogama icyo giye ruswa igomba kuba prove ntabwo ari uvuga gusa ngo bari ruswa none mu ndenga ntabwo ari ibintu utekereza ntabwo ari imitekerereze yawe udafite ibintu werekane uburyo iyo ruswa yabogamye mu mikirize y'urubanza cyangwa se nimba koko hari ibimenyetso byerekana ko yayiriye yenda ribe yamukurikiranye yamufashe yari kwa mu byagize nyine ingaruka ku rubanza rwawe icyo gihe nyine ubitanga bisa ni impamvu yo gusubisha mu rubanza ku mpamvu z'akarengane yego izo ni zimwe mu nanone hari indi mpamvu ivuga ngo iyo amategeko yirengagijwe ku buryo bugaragarira buri wese hari amategeko yirengagije ku buryo bugaragarira buri wese by'ukuri urumva ko ari impamvu zikomeye koko ntabwo ari nk'ubujure busanzwe ni impamvu zikomeye handi uvuga uti ziba zikomeye uvuga uti kuko uyu muntu koko biragaragara mu by'ukuri ko yarenganye ni impamvu ugomba rero gusobanura wowe utanga iki usaba gusubirishamo nk'uyu munsi iyo turebye nka birego biza cyane akenshi nabona ko ari imbonezamubano nibyo biza kenshi gusubirishwamo ku mpamvu z'akarengane kuko nabyo byinshi mu manza burya imbonezamubano ari byinshi hanyuma akazamo ubwo imbonezamubano hazamo irabye ubucuruzi akaza birabye bizungura n'ibindi akazamo nanone ishinja byaha ariko zitari nyinshi ariko urebye usanga nko ku manza nk'ijana n'amadosiye nk'ijana nk'amadosiye nka 12 gusa ushobora gusangamo akarengane kandi nayo ubwo washyikizwa urukiko rw'ikirenga urukiko rw'ikirenga narwo rongera akabisubuma ntabwo bavuga ngo urwego rw'umubiri rwasabye ubusa ngo babyohereza mu nkiko nabo inspegisi irabanza ikabisuzuma urwego rw'ubugenzuzi bw'inkiko anza bikabisuzuma n'urubuga kuri supreme yisanzemo akarengane uko bigenda rero gihita irwohereza mu rundi rukiko rukongera rugacibwa mu mizi nkaho rutigeze ruba rundi rugatanga bishyashya rugasuzuma nyine ako karengane ariko urukiko rusuzuma nyine ako karengane ni uko nguko inzira zo gususha amanza z'akarengane zigenda noneho aho ngaho twavuze kwandikira perezida w'urukiko rukurikira urwaciye urubanza iyo rero urwo wanditse ukabona avuze ko nta karengane karimo kandi mu by'ukuri ufiteho ko ibimenyetso ubwo twabivuze kabaye cyangwa karimo muri urwo rubanza imikirize y'urubanza niho wandikira urwego rw'umuvunyi ugomba kwandikira perezida w'urukiko rukurikira urwaciye urubanza ukabona kuza urwego rw'umuvunyi ubikora mu minsi 30 umaze kubona igisubizo aha rero niho tujya tubona ibibazo ugasanga umuntu aragiye amaze nk'imyaka ibiri itatu araje ati yewe nze gusubishamo ku mpamvu z'akarengane kandi ubutse se ko ari iminsi 30 none kanye bayi imyaka itatu ubutse ntabwo wandikiye perezida w'urukiko ngo abanze abisuzume ngo tubigenze gute mu by'ukuri nyine niyo ngo abantu basobanukirwa ahangaha gusubishamo urubanza ntabwo ari igihe wumva bishakiye ni ukuvuga ngo ni iminsi 30 kandi ukabanza ukarangiza n'inzira zose z'ubujurire iyo muri iyo minsi 30 irenze ese biba expired bita agaciro nyine itegeko buri tegeko ari itegeko yubahirizwa kuko nawe wibuke ko uwo muntu yaburanye n'undi muntu yego umenye ko atari we wenyine tuvuge wowe watsinze urubanza yego sibyo utsinze urubanza mugenzi wawe mwabura cyangwa se nako si mugenzi wawe w'umwaburanye mu mwana ntabwo ari mugenzi wawe w'umwaburanye mugenzi wawe wamuhanganye w'umuhanganye tubyite gutyo kandi parti w'umuhanganye mu rubanza yego ni ukuvuga ngo nawe urumva yatsinze urubanza wowe uragiye wishe itegeko uravuga ngo iminsi 30 ukamera nk'uwumirije ukaba ngo ntusabe gusubirishwa wa wundi nawe ashobora no kurega avuga ati nishe amategeko yena tsinze urubanza umuntu yasubirishijemo gusa ntiyasubirishijemo kugira ntiyakurikiriza ziteganywa n'amategeko none mwanditse musaba gusubirishamo ku mpamvu z'akarengane gute nyuma y'imyaka ibiri kabone n'ubwo mwaba mukabonamo afite kubarega cyane nawe rero ngo ugomba iyo uca urubanza ugomba guhagarara hagati ntabwo ushobora kumva amarangamutima ugomba gukurikiza amategeko niko bigomba kugenda
iyo karengane uvuge rugero yenda hari igihe umuntu reka yenda mbere nka case yize kubaho za exception ari kunazo hari case yize kubaho ngo umuntu we yaragiye agura inzu barabantu barimo batandukana bari muri process ya divorce noneho umwe mu bashakanye agurisha inzu imwe agurisha umutungo urumba yamugurije mu byukuri amu nko kumushuka abantu barimo baratandukana umwe yaciye kuranda agurisha umutungo wa muntu umva ntibashobora guhinduranya ntibashobora gukora mutation ntibashobora gushoboka arangije ikindi nanubwo ubwo ntabwo ari bwemeye kubera yuko urumva yabeshye mugenzi we urumva utagiye gucije imitungo ku ruhande kandi ubizi ko muri divorce muri divorce yagurishije umuntu umva uramubiriye ariko umuntu yatanze amafaranga amaze kuyatanga ari inzu amaze kuyatanga baba baratandukanye wa mugabo n'umugore batandukanye yanzu irya mu mitungo bagomba kugabana yego wa muntu ajya kurega urumva kubera ko rero atari yagize atari yatanze amafaranga yose yatanze amafaranga make aravuga ati ani nzaguha tumaze guhindura siko ravuga ati no ntabwo inzu yawe utatanze amafaranga yose watsinzwe sibyo yabi yawe utatanze amafaranga yose hanyuma arajurira birabe ntibyakunda nabwo aza kurura rw'umuvunyi mu karengare aza yaratinze urumva aza yaratinze pe koza bize nk'umwaka nakumwaka umwe se hugo kandi je bwo yari tuyemo ariko umva nimba bavuze ngo bazabigabana urumva ahita yisohokamo turavuga rero ibintu nubwo tudashobora gusubishamo ku mpamvu z'akarengane ariko harimo akarengane kagaragara pe turagenda duhamagara wa muntu twakoresheje nka mediation nka mediation uhuza ubuhuza duhamagara wa muntu wagurishije ubwo no umanyanga mu by'ukuri arabizi kandi muri divorce yaragurishije muri divorce aragurishije aziko umutungo utaruwe mu ntagaruwe kwenyine ntagaruwe wenyine duhamagara wa muntu duhamagara yari umudamu dayi bagurishije duhamagara n'umugabo we bamu uwo muntu ariko twanje kujya kureba ahantu inzu ye dusangira cyaha na nimbo ntabwo muntu yirimo oya niyo haba harimo umuntu ipfa kuba gutaragurishijwe n'undi muntu ngo bitere izindi mpamvu turamubwira rero dore urabona ko n'ubu uyu muntu atsinzwe ubona ko ari ikibazo umuntu umugurishije inzu daboro urumva nko kubeshya umuntu ni kubeshya umuntu wanagukira wano nari kandi koko n'ubushukanyi n'isikurukire ahubwo wowe rwose umuntu musubiza inzu ye ngo nta kundi bwo mubwiye n'utari musubiza urakurikira ngo ubushukanyi ubu esikurukire ubwambuza ubushukanyi ubwo bwambuza ubushukanyi numva washutse umuntu k'umutungo ariwo kandi si uwawe nuko tubijyamo nuko nyuma byaje kurangira nyine wa muntu yemeye yabonye gukora ikibazo kuko ari ikibazo ubwo byageze tubaza no kureba umuvunyi dukora ntuza nk'inshuro nk'ebyiri nuko birageze baremera barabyandika yemera wa wundi amafaranga yasigayemo hama yo nzu ihabwa yego tuhita tunabafasha wundi wayiguze yego ihabwa wundi wayiguze tuhita tunabafasha bahita babona ibyangombwa byayo ako kanya yego ariko urumva mu by'ukuri ni ubundi uwo muntu yagomba kuba yarakurikije inzira z'amategeko hakiri kare urumva natwe ubundi twose yararengeranye nubwo yari yarenganye ako nawe yageretseho kurenzaho voilà yagezeho kurenzaho ntabwo yagomba kurenza uko ni ukudasobanukirwa amategeko nayo mpamvu tuba twabatumiye kugira ngo musobanure abaturage amategeko urumva ko kujurira n'iminsi 30 noneho ukandikira perezida gusaba gusubishamo urubanza ku mpamvu z'akarengane niko babyita gusaba gusubishamo urubanza ku mpamvu z'akarengane ukandikira perezida w'urukiko rwaciye urubanza ibyo bisabwa iyo ubona harimo akarengane koko nyuma inzira zose z'ubujurire zirangiye abantu rero bakunda gutanga ibitekerezo hasigaye iminota 15 tukaza kubura ibitekerezo ubaye uri inkwakuzi watangira ugatanga igitekerezo cyawe ariko Latifa hari ibitekerezo yari atanze kuri Facebook nari mfite ati ndabakurikira ndishagasha ibuyoga ni byiza kuba mwatuzaniye umutumirwa ariko nkibaza ku bijyanye na ruswa ese uwakiriye ruswa agahanwa yemerewe guhama mu kazi ese umuntu wihesheje ikintu cy'undi atabiherewe uburenganzira agaha ahanwa ate ese umuntu watanze ruswa ariko akajurira afungishijwe ijisho bigenda gute iyo atorotse ese umuntu ufunzwe nta dosiye afite kandi ugasanga amazemo imyaka 5 nta butabera nta wumuburanira bigenda gute ese umuntu uguza isambu nyuma bakaza guhindura bakayiha utarayitsindiye uwagurishijwe icyo gihe bigenda gute murakoze ibibazo byinshi ubwo tujya tugenda kuri kimwe yego icya mbere yavuze ati
iku ati ni byiza ariko nkibaza kubijyanye na ruswa ese uwakiriye ruswa agahanwa yemerewe guhama mu kazi kuguma mu kazi urakoze uwemere uhamwe n'icyaha cya ruswa ntabwo yemerewe guhama mu kazi kuko ni icyaha uziko ruswa ubu ngubu ihanwa hagati y'imyaka 5 n'irindwi yego rero ntabwo uno wayakiriye ni wayitanze cyangwa Nubwo ngo uhanwe hano turareba uhamwe n'icyaha ruswa ashobora kuba ruwati ni bose barahanwa birumvikana barahanwa ariko dore tubaza kubivugaho neza uko amateka uyu munsi ateye yagiye mu cyaha ruswa ahana cyaha ruswa kuko ateye kuko hari gihe watanze ruswa cyatwa tudusubiza uko yabibajije byangombwa oya ntabwo aguma mu kazi gisubizo ni woya kubera ko ubundi uguma mu kazi kireka mu gihe uguma mu kazi kireka ku cyaha gihanijwe kiri munsi y'amezi atandatu kiri munsi y'amezi atandatu deje amezi atandatu ashe ntushobora gusubira mu kazi ubwo icyaha kiri hejuru y'amezi atandatu ntushobora gusubira mu kazi munsi y'amezi atandatu birashoboka yego aho ngaho rero namubwira yuko uhamwe n'icyaha cyaswa dushobora gusubira mu kazi keretse iyo habaye icyo bita hanagura busembwa hanagura busembwa urasaba ministre w'ubutabera nyuma y'imyaka 5 umaze kurangiza igihano Niba ndangije igihano mu kwa mbere 2023 uramara imyaka 5 2020 bitugo nibwo nzasaba yanagurwa busembwa urabisaba saba ministeri nabwo bakabe bakabyigaho ntabwo ari automatic bisabye ntabwo wabwa ntabwo ari ubwango ndasabye ndahabwa hari na condition ugomba kuba waritwaye neza utarongeye kongera kwijyandika mu byaha yego ngira ubaza kandi kabazo kandi ikindi umuntu wihesheje ikintu cy'undi atabiherewe uburenganzira aharunwa ate umuntu wihesheje ikintu cy'undi atabiherewe ni icyaha icyo ni icyaha gihanwa n'amategeko icyo code penal iteganya ngira ngo gihano ntabwo kiri muri code penal yego gusa icyo twavuga ahangaha niba hari umuntu icyo cyaha cyabaye sibyo ihute kubimenyesha ribu ihute kubimenyesha ribu mu bugenzacyaha kugira ngo umuntu akurikiranwe akurikiranwe ushobora kwitangira ikirego bwawe cyangwa se ugaca kuri ribu icyangombwa ni uko uwo muntu akurikiranwe ibyo abihano byitegwa n'amategeko bitewe n'uko icyaha cyamuhamye yego iyo umuntu watanze ruswa ariko akajurira afungishijwe ijisho iyo atorotse bigenda gute iyo umuntu afungishije ijisho ngo umuntu afungishije ijisho aratorotse watanze ruswa arajurira aza gufungisha ijisho ubwo dusobanura umuntu afungishije ijisho gute kuko njya mbyumva nanjye noneho iyo atorotse rero akiri gutangira byo gufungishwa ijisho ubwo ngubwo icyagiye umuntu aba yakurikiranwa ari hanze akurikiranwa ari hanze cyangwa se urukiko rwamurekuye by'agateganyo yego icyo gihe rero ubundi aba agomba kudatoroka nyine yajuriye ariko aratoroka icya mbere ntabwo agomba kumenya icyaha cya ruswa n'icyaha kidasaza yatoroka yagira igihe cyose bazamukurikirana ntabwo yacika ubutabera uko byagenda kose ikindi ashobora kumuburanisha adahari bakamukatira ubundi bakazamufata ngo ashobora kuburanishwa adahari igihe bazamufatira azabaze bimutegereje cyane niba hashize imyaka 20 ubundi imbere rero itegeko rya 2018 ntabwo byari bimeze gutyo urabona uyu munsi itegeko rya ruswa ryashyizemo ibyaha byinshi tuvuge urugero urabona nko kwiba nk'amafaranga ya leta kunyereza bitakumye kunyereza umutungo wa leta yashobora kugenda akanyereza amafaranga yarangiza akayenda akayabwika ahantu sibyo akagenda akajya muri gereza nk'imyaka 2 muri byo yari imyaka mike 2 kuri 5 agafungurwa agakoresha ya mafaranga ye cyangwa se agatoroka agatoroka igihe cyo gukurikiranwa kikarangira yarangiza cyo gukurikiranwa ariko uyu munsi wa none icyaha cya ruswa cyaba cyaha kidasaza nubwo ngo niyo watoroka ni hahandi ni nyuma y'uko bajyaga bakora ibyo byaha bakabara igihe runaka akavuga ati nzaza nabaye umwere n'ubundi ntawe ukimukurikira nyine habayeho icyo bita presque ihanagura busembwa bagita donc ni ubusaze bw'icyaha ihanagura busembwa ni ikintu ni ugushyingura dosiye ubusaze bw'icyaha oya ari ugushyingura dosiye ngo we yamaze ni ubusaze bw'icyaha ubusaze bw'icyaha ihanagura uzabwa ari imyaka 2 nakubita 2 cyangwa 3 atagaragara ataranafashwe wakumva ko azaza byararangiye ari mpamvu bagize mu bidasaza ubusaze bw'icyaha arakandi umubaza
mfite ikindi ushyigura dosiye nibyo ndabyo gushinjacyaha bikorwa no gushinjacyaha igihe ubu nta minyitso bifatika byatuma nakurikiranwa ushobora kuyishyingura njye uti ushyingura by'agateganyo cyangwa ushyingura burundu iyo ishyinguye by'agateganyo ntwango ubukibikurikirana ushobora no gufata icyemezo cyo umuntu akurikiranwa ari hanze cyangwa ushyingura cyangwa birabyemerera cyangwa se urukiko akaba gushyingura burundu mu gihe cyose rwose ubuze ibimenyetso bihamya icyaha uwo muntu Okay. We are ati mu gihe umuntu afunzwe adafite dosiye akamaramo ya ibiri itatu itanu bigenda gute atanaburana urakoze ngira ngo kuri icyo kibazo gufungwa adafite dosiye ho biragoye kuko icya mbere uzi ko uyu munsi ni system nta mushobora kujya muri gereza ngo yinjiremo ataka tuye n'urukiko ntibibaho buke ntabwo bibaho nuko uvuga ngo dosiye yinjira muri RIB nkuko mubizi yinjira muri RIB ikajya mu bushinjacyaha ikajya mu rukiko sibyo ahubwo ashobora gukatirwa ya minsi 30 ahubwo nayo igenwa n'umucamanza uyikata sibyo gufungwa by'agateganyo iminsi 30 yabyo gufungwa by'agateganyo iminsi 30 ujya muri gereza sibyo noneho bagakomeza noneho bakazinjira mu mizi y'urubanza bakakuburanisha ahubwo ashobora kuba yenda ashobora kuba amazi igihenda ataraburanishwa ariko niba ngo ntafunze nta dosiye dosiye buryo ibihari no muri ya minsi 30 tuvuga nagereza imwakiriye yabifite ikibazo muri ya minsi 30 ndo ndavuga ngo iyo ibanza nabwo idosiye ibihari dosiye ibihari jistomo n'ese umucamanza yafata icyemezo cy'ingiye ko ntabwo usegereza yakubikaho yishingiye ko ingiye kuki ko buryo gereza yakira umuntu afite icyemezo cy'urukiko hari nubu nabonye bagaruye ahubwo kuko batanditseho gereza ajya gufungirwamo umucamanza yarategetse ngo rutegetse ko afungirwa muri gereza ariko ntibayivuge yariyo ageze kuri gereza baramwanga ati nta gereza bavuze turagushyira muri gereza ntabwo ugeze yakwinjiza umuntu ahubwo nanone iyo umuntu arangije nk'igihano ubu hasigaye hari sisiteme urumva byose ni ikoranabuhanga sisiteme twajyaga tujya kubireba mba muri komisiyo ya droit de l'homme sisiteme ku buryo ugenda ku izina rya buri muntu ikamyasa niba iramyasa ugiye kurangiza igihano hari akantu ukamyasaho ako kantu kagatara gacana icyo gihe nuvuga ngo uyu muntu agiye kurangiza igihano nuvuga ngo ubushinjacyaha burya nibwo bukora busohora umuntu muri gereza n'ubundi cyangwa burya urukiko no uru RCS sibyo nayo ifite ububasha ariko burya prosecutor ubushinjacyaha nibwo busohora umuntu mu rukiko muri gereza yego ni ukuvuga ngo uko wowe wagiye muri sisiteme igenda ibara uko bukihavaho umunsi umwe iminsi yawe nizarangira niyo yaba ari imyaka akagatara karacana avuga ati uyu muntu asigaje wenda iminsi 30 cyangwa se 15 bakazamenya ko ugiye gupfa akandi kanyuma yari yabajije umuntu uhuguza isambu nyuma bakaza guhindukira bakayiha utarayitsindiye uwahugujwe icyo gihe bigenda gute uhuguza isambu ngewe Jonathan twaraburanye cyangwa se twagiye mu manza ku isambu arantsinda ariko irahindukiriza iwanjye inzira naca no kugira ngo isambu yanjye igaruke n'izihe ariko mbere yuko ngera kuri icyo ngicyo cya kibazo cyabaje cya mbere nagira ngo ngire ikindi mvugaho mbere yuko tuharenga yego ni ukuvuga ngo nimba umuntu amaze igihe kinini ataburana afunze icyo gihe azasaba ko yandikira perezida w'urukiko urubanza rurimo agasaba yuko yahabwa itariki ya hafi buryo umuburanyi arabyemerewe burya kuko ubushinjacyaha burya nabwo ni umuburanyi hari uregwa n'urega n'ubushinjacyaha igafatwa kimwe burya n'umuntu ashobora gusaba yuko urubanza ruhabwa itariki ya hafi arabyemerewe nimba ari umuntu waba igihe amazemo igihe koko ashobora kubyandika yaba afite umwavoka cyangwa se akabyiyandikira aciye ku buyobozi bwa gereza arimo hanyuma akandikira perezida w'urukiko asaba ko yahabwa itariki ya hafi katwumve abantu kuri telefoni batangiye guhamagara ariko hari n'ubutumwa n'ubundi abahamagara bakomeze bahamagara kugira ngo iminota itaza kudufata hari umuntu afite asoza kuri iki ngiki mu gihe mpugujwe isambu yanjye yatsindiye nka y'umutwara biransaba kunyura mu zihe nzira kugira ngo wundi twaburanye nka mutsinda ariko isambu ikaza mu mazina yanjye cyangwa se ikaza mu maboko yanjye ndacaye kugira ngo nongere mbone isambu waburanye watsinze ntiwatsinze arantsinze
isambu niye ariko birangije iji wanje ku mpamvu imwe cyangwa izindi iji wawe wowe watsinzwe namuhuguje arimo amanyanga urumva ko arimo amanyanga ariko kurangiza urubanza se eh rero bisa naho niba hari urubanza umuntu yatsinze ntabwo umuntu watsinzwe urubanza ruhabwa icyo atatsindiye mu kurangiza urubanza nabyo kandi rangizwa muri system uyu munsi ni ibintu ushobora kubonamo mu byukuri ni ibintu ushobora kubona ariko uyenda icyo namubwira uyu reka muhe azahamagare ku 199 yego noneho tugize ikibazo tuzasuzume turebe ubuntu ntabwo ashobora kubyumva ukuntu watsindiye ikintu kigahabwa watsinzwe kuko nk'ahangaha akenshi atefa kuri telefone hari umuntu reka twumve biti nalo yagiye ariko hano hari undi fata undi nta kibazo Hello? Yego? Ramukanye mahoro? Yego? Yego? Cyandikira gusubiza Yego Twumva undi hano bitiye nalo Yego Gabanya televiziyo yawe Nitwa Bizimungu Gabanya televiziyo iri gusakuriza hirya gato Nitwa Bizimungu Yego Twagize ikibazo kijyanye muri 2009 muri 2010 minagiri yatwigije gutegura imishinga yari ya kabiri Tugategura imishinga ijyanye n'ukuntu abantu bari mu sekitari y'ubuhinzi n'abatunganya umusaruro w'ubuhinzi babona inkunga ya BDR ya kabiri bari batwemeye ko tuzajya dutegura umushinga n'umushinga yamara kubona amafaranga bakaduha igiciro cyari bikwiye na cy'agaciro k'inguzanyo umuhinzi yabona yego none twarabikoze tumaze kubikora minagiri yanga kutwishyura kuko ibyari binyuze muri PSF batwita na ba mwana na n'ubu twavugiye kuri abantu benshi mu karere mu karere ka Nyagatare mu karere ka Ngoma mu karere ka Gicumbi harimo abantu batabonye amafaranga baragusubiza rekera twakira abandi baragusubiza bacyumvise taza kwima abandi amahirwe babonye umuvunyi mukuru bitiye nalo halo gabanya televiziyo yawe gabanya televiziyo yawe halo gabanya televiziyo yawe urabura amahirwe yawe banza ugabanya televiziyo kugira ngo twumvikane dufata undi bitiye nalo yego naramukanye amahoro yego nanjye naba bakoze ngo mwambarize umugunyi kibazo cyanjye nakigejeje mu nzego z'inkiko kirazamuka kigera ku muvunyi ariko sinahabwa ubutabera byagenze bite ngo hari itegeko wowe uherereye he cyamunara turagiteshwa agaciro umucamanza ategeka ko tugomba gusubizwa amazu noneho tugiye kurangirisha urubanza ya mazu abari bayagize mu cyamunara barayashenye ubwo ngubwo ubure cyanyeko utari umwuga w'ishuri w'akarere ibikorwa byagiye byose ishuri agusaba gusubira mu nkiko bagategeka ya mazu kuyasubiza uko yari ari mu mucamanza ari yabisabye igeza mu rukiko batangira kuvuga ngo ntacu n'utazi zishaje zacuwe n'ibiza ntibagenda babyemera turagenda kugira ngo twisumbuye naho nitwahabwa ubutabera itege ubutabera batwaye baratuye ngo ni igihe kizashyira baduha amategura yari ari kuri iyi nzu n'urugi rwa mitarike n'amadirishya bitubona n'akarengane tujya mu nzira z'ubu ibyo gutakamba nyine kubera ko amategeko yose wabonaga ko basa nk'aho bayakoresheje ari kubaturenganya ubwo ngubwo
ahubwo twandikira perezida w'urukiko n'ubundi nawe ntazirikira icyemezo bifata yego twandikira umuvunyi umuvunyi wungiririje adusubiza atageze kuri teori kandi tumugaragariza amategeko n'ibimenyetso byose byirengagijwe rya tegeko rya 55 ingingo yabyo ya kabiri uvuga ngo iyo mwicibwa ry'urubanza birengagijwe amategeko n'ibimenyetso bigaragarira buri wese biragaragara kuko n'impapuro byose bitagaragaragamo ubwo rero barangije badusize atageze kuri teori ubwo twandikiraga umuvunyi mukuru aho ngaho nawe tunamusaba nawe Beyonce kenshi yo kubonana nawe baramutwira tunasige ko natuna n'ubundi badushubije ategeze kuri teri cyangwa batanagaheje Beyonce ngo tumusobanure ikibazo uko kimeze kuko umuntu twamuranaga ari umuhesha w'inkiko umugabo we ni umwavoka wari wakoze muri cyamunana n'umunyamategeko n'umwizero wasubiranishije mu bunzi bw'akagari bacyumvise abandi amahirwe kugira ngo nabo babaze aha bitiye nalo none bibaza ari byinshi ngira ngo twamuha umwanya yego katwumve n'uyu turagira ngo mutubarize umuvunyi mukuru amazina yawe uherereye he nitwa Yohana Bangufashwa mperereye mu ntara y'Iburengerazuba akarere ka Nyamasheke umurenge wa Karambi akagari ka Rusharara yego umudugudu w'Isaka dufite ikibazo cy'umuvana abavandimwe bacu barenganye hanyuma tukatugira ngo umuvunyi agire ikintu tumusobanurira ibirebana n'akarengane agira ikintu natwe yadusobanurira n'inzira twabicishamo kugira ngo abo bantu barenganurwe ntibyagenze bite bo aha niwacu hashinzwe koperative Kotega hanyuma abayobozi bayishinze baza gukora amakosa baranegura nyuma abanyamuryango tubabajije imikoreshereze y'umutungo cyane ko harimo n'inguzanyo za BRD birangira badashatse kubisobanura ahubwo koperative barayita yego bayita rero twebwe abanyamuryango twarateranye dushyiraho abandi bayobozi nubwo twiyambaje inzego z'akarere zishinzwe amakoperative n'izindi birangira rero batazanye abo bantu ngo badusobanurire iby'uwo mutungo ariko dushyiraho abandi bantu bo kuba baduhagarariye mu gihe twari dutegereje ko haba amatora mu buryo bwemewe n'amategeko tugashyiraho abantu yego hanyuma abo bantu tubashyiraho n'uwitwa ukurikiye imfura Eliyeri n'uwitwa Ntawangundi Fabiane nyuma rero tumaze kubona bimeze gutyo twabasabye ko bandikira inzego zirimo RCA zirimo akarere ngo bazane abo bantu badusobanure cyangwa banakorero mize ku mutungo bari bafite tumenye ibintu aho byabarizwa ariko ubuyobozi bw'akarere niba bari bafitanye imikoranire n'abo ba mbere bari beguye mu buyobozi bwa koperative banga kubazana ndetse na RCA banze kubazana rero byabaye ngombwa ko tubwira abo bayobozi twari dushyizeho tuti noneho kugira ngo tumenye aho tugiye gutangirira niba ari mu gihombo cyangwa hari inyungu zirimo yego nadushyiriraho abagenzuzi bigenga hanyuma bakaturebera aho twahera n'uburyo bizagenda mu minsi iri imbere yego abo bagenzuzi babashyiraho baza kwerekana umutungo uko wagiye unyerezwa ibintu turabyerekana twabyeretse RCA tubyereka akarere tubyereka n'izindi nzego ariko ntibagira icyo babikoraho kubera kuryama kuri uwo muntu wari wakoze muri icyo gihe cya mbere ahubwo baje kubona abo bantu bashyize ukuri ahagaragara ko inyerezwa ry'umutungo wa koperative akarere gafatanije ndetse na bamwe mu bo muri RCA baragenda bahita baryama kuri uwo muntu ahubwo bazana undi mugenzuzi wakoze ibintu bya nyirarureshwa hanyuma afata ibintu byo mu gihe abo bantu twashyizeho batayoboraga baraza babibegekaho babizana mu gihe cyabo baba ubwo babashinja ko ngo habaye inyerezwa ry'umutungo uburangare n'ibiki bagiye kuburana mu rukiko ibyo kunyereza umutungo basanga bitabahama hanyuma babaregamo uburangazi ngo ku modoka yari ya koperative imodoka y'ishusho yari ifite nomero RAC 875 iyo niyo yari ya Kotega yego hanyuma
bagiye kubarega bagiye kubarega ahubwo baza kubarega indi modoka itarije zikora muri cooperative. Iyo modoka itarije zikora muri cooperative rero ikaba ifite NAF 837 E ikaba ari iy'umudamu ari tagisi vatiri ikora aho mu mujyi wa Kigali ari iy'umudamu witwa Mukundu ufite konsorata. Yego. Hanyuma kugeza ubu iyo modoka niyo ibafunze kuko bayibareze bazi ko nta busobanuro bundi bazayibonaho naho bayishakira. By'ukuri ubu rero abo bantu tukaba tubona barengana twasaba umuvunyi ko afatanije n'izindi nzego zibifitiye ububasha barenganira abo bantu kuko barengana cyane. Aha. Baragusubiza muka? Yego. Cyane ko urukiko rwamaze kugaragaza ko abo bantu kubirebana n'umutungo ku detrenoma icyo bita detrenoma nta cyabayeho babarega rero ko barangaye mu micungire y'iyo modoka ariko twebwe nk'abanyamuryango tukabona batararangaye kuko basabye ubuyobozi ko bazana abo bantu bagakorera mize bakabarangira hiri ntibabazana naho babikurikiraniye bamenye igaraje irimo basanga ari iy'uwari ubuyobozi w'iyo koperative yari manaja damiye imodoka iraye i Kigali bakabashinja ko imodoka rero ngo yagiye muri garaje mu gihe bayoboraga muri 2017. Yego. Kandi imodoka yaragiye muri garaje 2015 ijyanywe n'uwari damiye n'uwari ndababonye damiye wari manaja w'iyo koperative igapakirwa ndetse n'ikamyo yanditse kuri mukuru we yatwaraga icyayi ku musaruro wiwujyana mu gisoko. Bityo rero ugasanga ibyo babarega ari ibintu byo kubeshya ahubwo ikibazo ni uko inziko zitakiza mu iperereza ngo abaturage baziha amakuru ugasanga ari ibintu bafatira icyemezo bari aho babibwiwe n'abantu kubera impamvu runaka cyangwa n'izindi mvugano bagirana ariko ukuri nyako nk'abanyamuryango turi kuri tere nuko iyo modoka babarega ifite RAS 837 iyo modoka itigeze ikora muri koperative. Yego. Icya kabiri nuko iyo ngiyo nanone yakoze muri koperative ifite RAS 873 uwayijyanye mu igaraje n'indababonye damiye kandi ayijyana mu kwa gatanu 2015. Urakoze cyane wikari ijambo cyane reka turebe n'uburyo ki basubiza ibi ngibi byabajijwe uraza kumviraho. Yego. Urakoze abantu barimo bahamagara ni benshi cyane ariko mwihangane. Yego turaza dusubize ibi umwanya abanze asubirize ibyo ngibyo babajije cyangwa se abihe umurongo. Urakoze ndashimira batanze ibitekerezo n'abajije ibibazo. Ndahera ku cya Epimake abavuga ko babaranye n'ikigo cy'imari bakatsinda urubanza akaba hashize imyaka ibiri itararangijwe bagasanga ikigo cy'imari cyarafunze. Icya mbere ni uko ni byiza ko batsinze urubanza. Ikindi ni uko nanone ikibazo bakijije kuri BNR yabivuze ubundi biriya bigo by'imari bigengwa na BNR niyo nabigenzura. Yego. Ahangaha twasaba uyu Epimaki n'abandi bari hamwe gushakishaho imitungo aba bayoboraga iki kigo cy'imari imitungo ho yabiri yabo bwite iyo habaye ikibazo agasanga biterwa n'uko umucamanza yabibonye agasanga hari abayeho baragize uruhare mu ngenzwa ry'umutungo barakurikiranwa imitungo bakayigaruza niba barimo kugeneza iyo mitungo nimba bari kuyihisha baba bagomba kubigaragaza nimba ari imitungo bazi yanditse ku bandi babigaragaza kugira ngo nyine urubanza rushobore kurangizwa nuko hagomba kuboneka icyo rurangirizwaho. Birasaba rero ko batanga n'amakuru kugira ngo bagaragaze nimba hari umutungo bazi yaba manager cyangwa se undi muntu w'iyo kigo cy'imari yaba afite bakawugaragaza cyangwa se yanditse ku bandi bagomba gutanga amakuru kugira ngo imitungo iboneke. Ikindi ni uko ubundi BNR irabikurikirana iyo nk'ibi nubwo ko yigeze kuba igihe ibigo by'imari byize gufunga kigeze leta ifata
igice cyishyura abaturage ariko byasabye gukurikirana babandi n'ubundi abo ngabo bonye banyereje mu mitungo igihe tu yera tuzakwa tuzakurikirana Benere tubaza ikibazo kigeze tuzaba kumufasha tukora tugakurikirana Benere tukabaza ikibazo kigeze irango turaza gushakana naza kuduha nimero ye hanyuma tuzabaze Benere ariko nabo icyo tubasaba cyane cyane nicyo nahereyeho nibagaragaze ahantu iyo mitungo yabiri nimba kuko baza makuru abaza makuru nkubwo haraho ikibazo kigeze kubaho naho umujera anyereza umutungo agenda yandika ku bantu kugira ngo tumenye amakuru byasabye yuko abaturage hari umuntu bari bagiye yaranyereje umutungo baramukurikirana natsindwa akurikiranwe noneho imitungo yagenda yigurisha ayigurisha ku bantu noneho uwo muntu rero wazanye ikibazo igihe bari bamugurishije umutungo nawe kandi bari batarakora mitation noneho ahura tugaterekada aturiye umuntu afite amasambu hariya ahubwo amahegitari n'amahegitari niwe atumye bimenyekana cyane biramenyekanye ya mitungo irafatirwa cyake banza cyaba muntu no sako yifata iyo mitungo nyine ya yindi ataraho yagurishije nahare ni kimwe dushaka kubabwira ngo nagara nibagara gireyeze bashakishe ana mitungo yaba barayihishe iherereye ikindi nanone kuri ku kibazo cya Bizimungu kunkunga bagomba guhabwa ni imishinga hazamo BDF hari imishinga ni kibazo kiri mu turere dutandukanye aho hari umushinga bimwe hari bitwa price hari umushinga hagomba gutangwa amafaranga agiye muri BDF cyo gihe ikindi gice umuntu akacyaka banki hakozwe rero imishinga noneho bisaba yuko umuntu ajya muri utanga umushinga bakawusuzuma bakawemeza akajya muri banki banki yamara kumwemerera akabona kujya muri BDF haraho ngomba kubanza kujya kugira ngo byose byandi kuba kugendera hamwe twaganire n'abantu ba BDF ubuyobozi bwa BDF rize nke cyumwe dukoze inama kuri ibibazo bo batubwira yuko haraho byaheza inkunga irashira inkunga irangira mu kigega imishinga igihari akanaho abaturage bagiye kwa inkunga banki bagiye sorry ntabwo ari inkunga ari inguzanyo banki batabanje guca muri BDF no bituma bafata amafaranga ariko muri BDF nta kintu kirimo ariko nanone cyo twavuga hangaha nuko batubwiye ko hari undi mushinga anga ntabwo none twarenganya abaturage kuko urumva barabwiye ati mukora imishinga umukora imishinga barayikora rero twasabaga na BDF twabwiye ati agombye kuvuga muti inkunga iza ishobora gufasha abantu yenda igihumbi ubu igihumbi nari mwaje icyo gihe yagombye nkuko bamubwira muti inkunga yararangiye ariko umuntu ntako ntimumobilize abantu gukora imishinga mutari butere inkunga ntimunabwiye ko mwebwe ibyanyu byarangiye yego ntimubwiye ko inkunga yarangiye arahegarukira ku buryo binamenyekana uvuga uti yaba itangazo yaba iki ariko abantu bakaba bazi ngo inkunga irarangiye nta mushinga tuzongera kwakira ari habaye n'ikibazo bamubirije abaturage bakiriye imishinga myinshi cyane badafitiye ubushobozi rero mu by'ukuri cyangwa umuturage ya se banki amafaranga akabura ya BDF ugasanga umushinga we urapfapfanye ntabwo ahagije ngo akore umushinga icyo twagira yenda abaturage ni uko hari indi mishinga ihari nayo bisaba nyine kuzuza ibisabwa birumvikana hari igice cya kabiri cy'umushinga ntabwo ari price nk'uko wongo witwa ariko hari undi mushinga none uhari naho babanza bakareba twasabye BDF ko yabanza kubwira abaturage ikabasobanura neza amafaranga yaba hari ndongo mishinga bashobora kwakira uyu munsi inkunga yarangira akavuga ati birarangiye yabaza akavuga ati muturutse twakira abantu yenda ijana imishinga ijana mukandi ijana ku buryo uvuga uti niba ari ijana mu karere ubwo mwebwe akarere kanyu byararangiye nimba ari mu kandi gutyo ku buryo mbese abaturage basobanukirwa aho inkunga rukira aha rero twagenda twareba yazareba iyo gahunda yindi hari ya Minagri yo ku yarabone ijyanye no guteza imbere ubuhinzi irahari Marie Jeanne Karongi ikibazo cyagiye mu rukiko birumvikana habaho no gusubisha mu rubanza ku mpamvu z'akarengane ubundi no kubanaho cyamunara no guteza gusaba ko cyamuteje watitesha agaciro gusaba gusubisha mu rubanza ku mpamvu z'akarengane twatangiye gusobanura nuko bwo ugomba gutanga ibimenyetso by'ibyo uvuga kuvuga gusa ngo amategeko bigaragarira buri muntu wese ntabwo bihagije ugomba kugaragaza ngo dore ikimenyetso ufite kirengagizwe ni iki ngiki sibyo dore ikimenyetso kirengagizwe ni iki ngiki kugira ngo bishinge ntabwo uwo wandikiye na perezida w'urukiko wandikiye cyangwa w'umuvuzi ntabwo ari we ushakira ibimenyetso ni ugomba kugaragaza ngo yewe dore amategeko yirengagijwe n'aya n'aya
tukabisuzuma uko nanga turabisuzuma sibyo turabisuzuma tukareba amategeko dukurishije kumwe twavuze uvuga ngo hari umucamanza ko irenganije amategeko hari ibyagaragaje urukiko rutitayeho yego njye duheraho ese koko ndomusese gura dukora kaba ngo hari cyo igaragaje urukiko nk'ikimenyetso ndirwakitaho ese koko hari amategeko yirengagijwe mu buryo bugaragara yarirengagijwe ukareba amategeko amategeko ujye teganya ku kintu runaka amategeko yarirengagijwe uko nyihora ngo ariko se koko hari imenyetso yatanze mu cyo nibya kwitabwaho ibyo rero turaza ngo reka turebe koko niba urukiko koko rwaramurenganyije tugasubira inyuma tukabisesengura ikindi nawe twavuga hangaha nibyo tunashishikariza n'abaturage icyambere buriya ugomba kubanza izindi nzira uretse inkiko inkiko ntabwo igihe cyose wabakoza uzagiriramo ibyo wifuza byose tuvuge umuntu wese ajya mu kiko yumva agiye gutsinda abashaka n'ubutabera ye ubutabera vora ubutabera n'undi abashaka ubutabera arumva umuntu ashaka ubutabera n'umuntu ashaka ubutabera ubundi byiza burya ni ukubanza gukoresha izindi nzira uretse inkiko hari ubuhuza hari ubwumvikane iyo mutumvikanije hari inzego z'ubuyobozi ushobora kuba mufitanye ikibazo kuri ayo mazu kuri iyo mirima imitungo yego muragenda mukiyumvikanisha bidakunze cyane cyane nk'umuryango inama y'umuryango iyo bidakunze hari ubuyobozi muragenda mukajya mukamubwira muti turashaka yuko utwumvikanisha kuri iki kibazo twananiwe kugabana ibi ngibi twananiwe kumvikana yanyambuye amafaranga yanjye namugurije none ntabwo yansubije aho kugira ngo ujye kumurega mu rukiko ugenda udafite n'ikimenyetso gifatika ahubwo genda ubwire egisitifu w'akagari niho bihera umubwire uti ndashaka ko munyishyuriza uriya muntu ikindi niba ufite inyandiko y'amasezerano mwagiranye akenshi nta n'inyandiko abantu baba bafite nicyo kibazo buriya kihaba ufite inyandiko mu rukiko uramutsinda ariko udafite inyandiko byiza kugenda ukabwira egisitifu w'akagari iyo ubwumvikane bunanira niho mujya mu rukiko ariko ikibazo uyu munsi abantu bajya mu rukiko byananira bagasubira hasi nta nyandiko bari bafite nta muntu bamenyesheje nta nama y'umuryango yabaye na mudugudu atabizi cyangwa se uragiye umuntu aguze ubutaka baherekanye icyangombwa urumva nta muntu umuhari niyo yaba hari burya niyo yaba hari hari ubugure bwemewe uyu munsi ni ugukorera imbere ya noteri ni ugukorera imbere ya noteri ntabwo wavuga ngo ndagenda twiherere ngo arame icyangombwa hari ukuntu ni mugura abantu bavuye mu kazi bameze neza bamaze gushyiramo tubiri bagahita bagura ubutaka ako kanya bagahita birangira nta wundi muntu uhari icyo gihe ubundi ubugure bwemewe ugukorera imbere ya noteri noneho uragenda mukagurira kwa egisitifu ukagenda mukandikisha ubwo bugure akaguha amafaranga yawe mugahita musaba yuko na mitasi ikorwa yego hanyuma kuri iki cya Marie Jeanne Karongi umva dosiye n'umuntu yasuzumwe inshuro nyinshi zirenze imwe kubera ngo ndongera ngo turebe ko ariko niba afiteho ko ibimenyetso yagaragaraje urukiko yirengagijwe ntabigaragaze nyine hari navuga ngo muvunyi ngo nawe ngo yaraje ngo akimura gutyo atageze kuri tere nimba nabyumvise neza ni ukuvuga ngo dosiye niyo mureba mwebwe ni ukuvuga ngo icyo musesengura ni urubanza wazaciwe n'inkiko hari igihe tujya kuri tere koko hari igihe tujyayo ariko hari igihe ubona atari ngombwa iyo ubona ari ngombwa ujya kuri tere nimba ari nk'ahantu ushobora kubona rero habavamo n'ubwumvikane hari igihe uvuga uti reka tujye tubege nimba ari nk'ibintu bisa naho bose ntabwo ngo byoroshye ko mutere ariko urumva hari igihe tubona nk'ikibazo ugasanga n'abantu baramiwe ukabona nk'umutungo tuvuge abantu bananiwe kumvikana ku mutungo byazurungutse nyuma z'imyaka urubanza rwararangiye ariko bananiwe kugabana aho ngaho dushobora kujya kuri tere cyangwa se nk'aho hantu tubona nk'uko ushobora bashobora kuganira bakumvikana cyangwa se tugiye gushaka amakuru y'inyongera nabyo birashoboka gusa uyu munsi ni ukuvuga ngo uje gusubiza mu rubanza ku mpamvu z'akarengane niba ugomba gutanga ibintu by'ibyo avuga niko nk'uko bimeze niko amategeko avuga nawe ugiye gushakira umuntu ibimenyetso ikindi nubwo wenda kurenganura umuntu bikunze ukabibona unamurengana nabyo ni byiza hanyuma ikibazo cya Aimable Nyamasheke Gatare nawe byageze mu rubanza byose yageze mu rubanza aravuga ko yagiye avuga abavandimwe avuga baba ko barenganye akavuga ibyo urukiko rwagaragaje niba byose inzira z'urukiko zifite uko inzira z'imiburanishirize zifite uko zigenda ubwo nimba bagiye mu bujurire ubwo nibaza nimba batarasubije muri rubanza ku mpamvu z'akarengane babikora nimba igihe cy'igihari
bageze ni wandi kumuvunya aba ngabo yego ikindi nanone hari ibyo bita gusubisa mu rwanzi ngingo ye ibi yavugaga ngo byiminyetso bishya yavuga ngo urukiko rutare batigeze batanga yenda mu rukiko nibyo bya nibyo bashaka gusubisa mu rwanzi ngingo ye yego gusa gutanga yari mu kibazo utatinjiye muri dossier neza biragwa ariko nkurikije ko yagiye yavuga hari gusubisa mu rwanzi ngingo nshya birashoboka igihe hari iminyetso ubonye nyuma utari waburanishije mu rubanza ibimenyetso ubonye nyuma nk'ibaba ngo by'imodoka ngo ntabwo yari iyi ngiyi yari iriya icyo gihe nimba bafite iminyetso bazabitanga nk'ingingo cye yego sibyo ikindi nanone ubundi nk'ibyo yavuga yagombye kuba yavuze mu rukiko niko niko umuntu yakwibaza ikindi nanone bagombye ndibwira ko babaye batanga buhamya mu rubanza abanyamuryango niko nibaza yenda batanga buhamya babaye batarabaye batanga buhamya icyo gihe ni mumbwira dosiye birasaba kujijyamo mu mizi umuntu akareba ariko twavuga ku buryo bwa rusange niba hari nk'iki ingingo nshya ufite utaburanije mu rukiko sibyo ayemere gusubisha mu rubanza ingingo nshya wemeye rubanza ingingo nshya biremewe ni iki nari gutaburanije mu rukiko ikimenyetso ubonye nyuma yuko urubanza runaciwe igihe cyose ushobora kujyana niyo ya minsi yaba yararenze yego ababara gihe kimenyeye okay kimenyera ngo imyaka ibiri hari imyaka ibiri cy'amezi abiri n'amezi abiri sorry n'amezi abiri n'amezi abiri okay tuvuge nimba ubonye ikimenyetso cyacyo tuvuge urugero ngo nguhe urugero rworoshye yego uburanye umuntu araburanye arakatiwe ko yishe umuntu sibyo nyine umuntu harahorera yaragiye ara umuntu aragaragaye wa muntu aragaragaye icyo gihe ufite uburenganzira bwo gusubiza mu rwanzi ngingo nshya kuko umuntu yagaragaye cyane umuntu bagushinje yaragaragaye yego igihe cyose yazira okay nubwo ngo nitsimetse mu ngingo nshya itaraboranishije aba ngaba rero baravuga ati twebwe babahanaguye icyaha cyo kurigisa imitungo ariko bashyiraho iki cyaha n'ubundi cyo cy'uburangare none uyu ngo bavuga ko no guhabwa kimwe cyakane muri gereza bidashoboka kuko yarezwe imitungo ariko iyo mitungo yihanagurwaho nabyo bari bavuze ngo mugize kukibasubiza ariko rero biriya ndi nabwiraga ko usubiza utareba dosiye burya ne nawe ushobora gukora biragora ni ukuvuga ngo urukiko ruha rwacu urubanza sibyo icyemezo cy'urukiko kiba ari itegeko nimba bavuze ngo barafunga ubwo barafunga sibyo nimba biri mu bagabanyirize bashobora kubona liberation ya conditionnel ibi nabyo biteganyijwe n'amategeko ni ibintu utavuga gusa ngo urabivuga mu kirere oya ni ukuvuga ngo ibi byose byateganyijwe n'amategeko nimba baraburanye bagakatirwa bafite uburenganzira bwo kujurira byarangira gusaba gusukura urubanza ku mpamvu z'akarengane kwandikira perezida w'urukiko rwaciye urubanza byarangira ubona utanyuze ujya ku rwego rw'umuvunyi sibyo hanyuma hari uburyo bw'ingingo nshya navuze igihe ubonye ikimenyetso gishyashya utigeze uburanisha mu rukiko gishobora kukurengera ushobora kugikoresha numva ari uko namubwira ibya liberation conditionnelle biteganywa n'amategeko nabyo bifite uko bigenwa okay twakakira abandi se bakera ariko nanone uyu muntu hari icyo ashobora gusobanuza hari umurongo ijana na 199 yego bahamagaraho bakamuhuza n'umunyamategeko akaba yamusobanura ku bisobanuro ku byo akeneye birenzeho ku buryo butari kuri televiziyo bw'iminota mikeya ubwo arahamagara ku ijana na 199 kugira ngo amusobanure asobanuze noneho umunyamategeko yenda rero muri dosiye cyangwa amusaba ibindi bintu azana ashobora no kwandika bashobora no kwandika urwego rw'umuvunyi kuri mene natanze Tifana ari umuntu waduhamagaye cyane twa Valentine twitabe umuntu umwe itabe umuntu umwe ndabona yaduhamagaye igihe kirekire cyane abandi bandike message bitiye nalo yego yaramutse neza na kuri kiganiro nange nasanga mbarize naburanye urubanza rw'abantu bane muri 2015 yego hanyuma urubanza tuza kurutsindwa turi abantu bane yego tegekwa ko tugomba gutanga indishyi mu gusubiza uwo twaburanaga ibyo agomba urukiko rwari rwategetse byari bifite agaciro bihwanye n'ibya miliyoni 2,800,000 ariko mu irangiza rubanza hakaba hari ayo buri muntu agomba gusubiza uwo muntu buri muntu baragiye bavuga ati runaka azasubizayo yego hanyuma birangiye uko turi bane hafatirwa imitungo yanjye kandi waratanze amafaranga yawe hafatirwa imitungo yanjye noneho navuga kwishyura yanjye ku giti cyanjye akabyanga akavuga ngo ngifite ububasha ngomba kwishyura n'ayabo ngabo kuko nta bubasha bafite ukaba gusubiza ikibazo kirumvikana
Baragusubiza reka dusoze abandi murandika message ngo ngubwo turaza kuzohereza umuvunyi mukuru kuko amasaha yaducitse kabisa yatujyanye Yesu katwemere n'umunyamategeko tuzaya dushaka kaza ngaha gusobanura ibingebe Rakoze ngirango twatuyeze ku kibazo cyabajijwe cy'umuntu abantu batsinzwe urubanza bagomba gutanga indishyi ibintu byose rero amategeko afite ukuntu yagiye abigena yego kubera ko amategeko ateganya yuko donc haho solidarite mu kwishyura mu kwishyura niko bivuga yego ubundi bakurikirana umuntu ufite umutungo akishyura ugakurikirana ba bandi uko amategeko avuga nuko amategeko avuga ufite umutungo ntabwo bagenda bayobora umuntu wese warangiza uwanza kuri buri muntu bivuge ko nta karengane yafite ni ukuvuga ko azabikoraho akarengane afite n'uko abantu batamwishyuye nuko karengane afite nuko karengane afite kuko abantu yishyuriye mu by'ukuri batamwishyuye amategeko ni ntawe nikora amategeko ni uko nk'uko avuga ni ukuvuga ngo icyo gihe bafata umuntu ufite umutungo akaba ariwe wishyura ufite ubushobozi ufite ubushobozi kuko bakatiwe hamwe noneho niko amategeko avuga ngo nta rukundo nta n'ikindi wabihinduraho nubwo avuga ngo bagiye bagenda ngo amafaranga runaka azishyura runaka azishyura icyo yakora ni iki nafata urwo rubanza rwe agiye kwa executive w'umurenge w'umuhesha w'inkiko amusabe ko abo bantu bishyuze kuko bagomba kumwishyura byanze bikunze izo miliyoni ebyiri yatanze umuntu wese agomba kumwishyura ye kuko byenda kose kuko no afite icyemezo cy'urukiko n'ubundi kigomba gushyirwa mu bikorwa sibyo afite icyo ashingiraho wewe noneho uyamaze kwishyura abore bagomba kuyamusubiza ntaje kureba executive w'umurenge noneho amushyira urwo rubanza amusaba kwishyuza abo bantu icyo gihe ya kandi noneho twatanze ya nimero y'umuntu utishyuzwa mu gihe byaba binaniranye kugira ngo yahamagara tugakurikirana icyo kibazo ijana mirongo icyenda n'icyenda uba ugomba kwishyurwa ayo mafaranga ye ni ijana mirongo icyenda n'icyenda mugomeze muhamagareho muze gutanga ibitekerezo byanyu umuntu yamufasha gukurikirana kuko urumva abantu bagomba kumwishyura byanze bikunze akabazo ka nyuma ku ngako iki cya Emmanuel Muyumbu nacyo ni ikibazo gisaba kuba umuntu afite dosiye akareba nimba se ubutaka ari ubwabo nimba ubutaka ko ari ubwabo arasanze ari ubw'abaturage kuki batahawe ibyangombwa byabyibaza uyu muntu iyo dukoze ikiganiro buri gihe ntidushobora gusohoka amatanditse icy'ubutaka kuri Serayi ngo ni kuri Serayi ibwa Muyumbu ni kuri Serayi mu mbangaha ariko kitwa nagikurikirana yego muri ibibazo ni umuntu ashobora guhitabaza ni kubera umutabariza mu kiganiro ngo uhamagare mbere y'umuntu wese cyangwa ngo ubishake yego executive w'umurenge ariko tubaza n'ubundi tuva muri studio turagikurikirana yego tubaza executive w'umurenge w'ubutaka abaturage batafite ibyangombwa kuko nimba ari ubwo bagomba kugira ibyangombwa bagomba kuba bafite ibyangombwa uyu yanditse mesaje aragira ati mwaramutse ni Dismas ni engineer Dismas Jonathan ku bijyanye na BDF bere kugumya kurushya uwo mubyeyi kereka perezida wa repubulika ayihinduriye inyito kuko abantu bamaze kuyimenyera izwi muri publicite ubundi bafite uburyo bakorera mu bwiru bazabikoreho igenzura ryimbitse naho ubundi ni ugushyushya abaturage imitwe ni injeniyeri kandi nawe ni umuhinzi ngira ngo katwumve uyu nguyu mwaramutse neza ni Inosa mu karere ka Karongi mu murenge wa Rubengera twe ibibuga byacu
ibibuga byacu babyubatse nk'amashuri na kimwe twari dusigaranye baratubwira ngo bagiye kukitwubakira neza bazana amamashini barakirimagura nyuma baragita barigendera ngo kiri mu gishanga kandi na mbere twagikiniragaho naje kidutwaye mudukorera ubuvugizi badusubiza ikibuga cyacu ari Karongi ni Karongi murenge katureye wari we wenda nimbuta nari horaza kudusubiza murenge ari we ni mu karere inosa mu karere ka Karongi murenge wa Burenge wa Rubengera murenge wa Rubengera geragira ati morning mutuvuganire umuhanda Karuruma Jari ivumbire tumereye nabi ubwo ngubwo ni nawe ni kifuzo cye geragira ati mwaramutse nitwa Umuhoza Theo Theogene guturuka Ishyorongi uri kuza se uguturuka Ishyorongi nabazaga ko avuze ngo bagiye kuri telefone kandi ibyo tuzi yuko byabananiye murakoze iraje na 199 ijana na 199 ngo byarabananiye hari ikibazo baraza kuza yaragira ati morning bitin mutuvuganira umuhanda Karuruma Jari Vumbi tumeye nabi yagarutsemo nubundi urumva ko kuri telefone ari amakuru menye ko kuri telefone ngo byabananiye bari abagenzi banyu mukorana telefone muze kuvugura mu wenda mubabwira impamvu kibatasobanura abaturage cyangwa none ibibazo byinshi by'abaturage urumva ko niko bavuga hanga message nuko bagara bagatanga ibibazo byinshi hariya n'ubundi dosonjigo ya procedure bicamo ubwo nimba ngiyewe ndi Karongi ndi nkahamagara ku 199 bakama transfer y'umuntu uri bimfashiriza aho ngaho Karongi we abayumva ko hahamagaye ariho ari guhita akemurirwa ikibazo yego ni kwa kudasobanukirwa hano hari izindi message munyemerere mbabaze naburanye na karere ka Rubavu ukarengane nari na rinagiriwe urubanza karere ndi gashaka ko rurangizwa ngo muzamufashe uyu nguye aragira ati ni Karitone mu karere ka Kamonyi ese umuntu ahawe inkura rwobo nyuma imijyango ikaza kutumvikana birashoboka ko iyo nkura rwobo igabanywa ejo nanyemerera rero rwo wacu asubize ibyo yari afite dusoze mu kiganiro cyane rwose ndabona iminota yatujyanye Wabuze kuri BDF. BDF nyine nako natangiye mbivuga. Hari imishinga myinshi yagicisha mu mafaranga. Natwe nyine twabonye ubundi kuri ko ari ikibazo koko. Kuko nimba bamubwirije abaturage ngo bazabaha amafaranga. Yego. Hanyuma amafaranga arangira batayahawe cyangwa se bigatsinda. Imishinga ntigende uko yagombye kugenda. Aho ni ikibazo mu by'ukuri. Ahubwo ngo hari n'abakora imishinga mara kuyikora bakavuga ati muzane tubigire imishinga. Ya mishinga akaba ariyo babandi baza gufata akaba ariyo baza kubyaza umusaruro ahubwo. Mu nama ya twemeje ko hajya hitsinda. Icukumbura bino bibazo. Yego. Ririmo Beneri. Beneri. Itsinda ririmo Minagri. Itsinda ririmo Nayeb. Itsinda ririmo urwego rw'umuvunyi. Itsinda ririmo turimo turashaka gucukumbura iyo mishinga uko yagenze. Yego. Impamvu abaturage bakoze imishinga ntibabona amafaranga cyangwa se bakaza ntibamenyesha abaturage impamvu amafaranga ya yashize ntibamenye igihe ati imishinga nta yindi mishinga twakira ntibamenyekana mugiye gukora umushinga cyangwa yanke banki amafaranga BDF itari mu muhanda ngo yongerewe icyambere twabasabye ni uko n'indi mishinga ihari kuko hari imishinga yindi ihari bavuze ngo nibakore gahunda bamenyesha abaturage imishinga bashobora kwakira ni ingahe niyo bati turafata imishinga 100 mu karere cyangwa 50 mu karere bamenyesha abaturage ati imishinga ni 50 mu karere twamaze kuyifata ahangaha ni 50 niyo mafaranga ashize nabwo bavuga ati amafaranga nta mishinga tuzongera kwakira aho kugira ngo umuntu yake inguzanyo ya banki abure amafaranga cyangwa se ya BDF ikindi twabasabye yuko bakorana na banki kuko nimba umuntu tugabanya ya BDF ntabona ya banki n'undi ntibizakunda ntibikunda ni ukuvuga ngo hagomba kuba imikoranire ubundi waba tuvuga ko hasinye MOU n'amabanki ijyanye n'imikoranire kuri iyi nkunga iba yagenewe abaturage noneho iyo MOU hari ibyo BDF igomba kuzuza hari ibyo banki igomba kuzuza noneho umuturage agahabwa amafaranga atangira umushinga bakanamufasha kuwukurikirana yego twari twasabye rero ko umushinga mushyashya mu by'ukuri bagerageza kuvugurura uburyo batangamo iyo nkunga no gukurikirana gufasha abaturage ku kijyanye na aho bubatse ibibuga by'amashuri ntekereza ko abaturage Karongi
nimba ari murenge byabereye ashobora ku kirango tu tuze ko gufata nimero zabo ugaza kuzima ugaza kuzibaha nta kibazo murashobora kubikurikirana twamenye ko byagenze tukavugana na karere twamenye ko byagenze impamvu byubatsemo babibatsemo ibibuga babyubatsemo nyuma bakaza kwegura kare gishanga nyuma bakaza kare gishanga hanyuma n'ikindi gusa none yenda hangaha mu ku kino kibazo tunareba nibishushanyo mbonera bishushanyo mbonera biteganyijwe iki aho wateganyijwe iki nagiye bajye babyitaho mu kureba ikintu gena ahantu ugomba kubanza kuvuga ngo ahagenewe ikintu nicyo cyagomba kuba gihari hari igishushanyo mbonera nimba ari cy'umujyi wa Karongi bwagombye kumenya ngo aho hantu hagenewe amashuri tuvuge niyo hagenewe cyangwa se hagenewe ikibuga byose kuba biteganyijwe ariko twakurikirana baza kumpa nimero zabo yego ku kijyanye na n'uyu muturage ugize akarere ka Rubavu yavuze kumpa nimero ze turagikurikirana yego tubasaba akarere ko kamwishyura hano nawe turagikurikirana kuva yatsinze urubanza ubundi umutsinze ubanza agomba kwishyura icyo byanga bikunda none ntabwo leta rero yajya ntabwo akarere ko kajya guhangana n'umuturage nimba yaratsinze urubanza akagomba kwishyura nuko bimeze hano turagikiva muri studio turabaza turavugana na karere yego zabo bantu hanyuma ku kimihanda byo ngirango ni muhanda karuru majari ngirango arabyo yo nduhiriye mu nzu utabara hana kundi mitwe nawe kugiye akarega neke icyo twa ari bavuga ibyo ngibi ikuri gahunda yo ya y'ibikorwa remezo ifite uko byateganijwe yego aha ngangira ngo hari amakuru ari ku yasohotse nako makuru ahari y'ukuntu imihanda izagenda ukorwa ubu dufite icyo bita KIP Kigali Infrastructure Project ni umushinga wagomba kurangira buri 2024 ubu zarangira 2025 bongereyeho undi mwaka kubera covid nyine ntiyagenze neza hari imihanda rero iri gukorwa n'ubu ngubu ushobora nk'ubu kuba uri kuri gahunda ariko ugiye namusaba kubaza mu mujyi kuko ubu nta makuru nanjye ntabwo navuga ngo gusa ikigaragara ni uko iriya mihanda minini yose iri kuri gahunda uvuga ngo muri 2025 dukurikije amakuru dukora mu mujyi wa Kigali dukurikije ibyo bagaragaza kuri iyo Kigali Infrastructure Project cyangwa se gahunda yo gukora ibikorwa remezo muri Kigali n'imihanda iriho bazabaza amakuru neza umujyi wa Kigali ntubabahaye amakuru bagomba kumenya kuko amenye ko muri 2025 bizakorwa yabatetse imihanda myinshi kugeza umwaka utaha n'umwaka ukurikiraho bizabyara natwe abanyamakuru ntabwo bitworohera kubona amakuru mu mujyi wa Kigali nk'umuturage nk'umuvunyi mukuru ubu bizi umva ko ako kantu muhaye nawe agiye kuba arinda imyaka ibiri cyangwa itatu avuga ati ndi muri gahunda ati ndabona amasaha yadufashe muri gahunda cyane imihanda yego biri muri gahunda rwose imihanda muri gahunda kugeza 2025 reka rero mfate uyu mwanya ngushimire cyane cyane ku mwanya wawe waduhaye ndabizi ibibazo abaturage bari bafite byose ntibyasubizwa mu saha imwe cyangwa zero twarenza n'indi minota gusa bihawe umurongo tumenye uko bikora tumenye aho twagana tumenye n'uburyo dushobora kuba twakurikirana ibibazo byacu cyane ko n'akazi kandi kazadufasha kugira ngo abaturage bakomeze kugumya basobanukirwa ntabwo ari ubwa nyuma tubakiriye ahangaha urwego rw'umuvunyi ni karibu muri BTN n'ibibazo bazajya batugezaho tuzajya tujya kutubafasha kubibagezaho kugira ngo mubashe kuba mwabikemura murakoze cyane murakoze kandi turabashimira no kuvugiza imikorere y'abaturage yego natwe nk'urwego rw'umuvunyi turabwira abaturage ko urwego rw'umuvunyi ni uko abaturage nyine ari ushobora kuvuga ati ibibazo yenda cyaratinze ni ukuvuga ngo nibahamagare ku 99 nibabanze bajyane ikibazo mu nzego zigomba kugikemura nimba ari inzego z'ibanze bajya nimba rubanza bagomba kurangiza bageze kwa executive w'akagari w'umurenge nimba w'akagari atabikemuye hanyuma atarurangije hanyuma ikindi ni uko natwe nk'urwego rw'umuvunyi tubashimira kandi natwe turahari kugira ngo cyane cyane ubu umurongo wo gusobanurira abaturage amategeko bigaragara ko abaturage ntabwo basobanukiye amategeko cyane cyane agenga imiburanishirize y'imanza n'andi mategeko ya buri munsi bakoresha y'ubutaka agenga imicungire y'imitungo n'ibindi turabashimiye cyane by'umwihariko rwose nanjye ndabashimiye cyane
murakoze cyane rero Jonathan wakoze kubana natwe madame nayo wakoze kubana natwe ndamwese bakurikiye ikiganiro BTN Morning Live mugatanga ibitekerezo n'ibibazo mukomeze mu byohereze urwego rw'umuvunyi rwo rukora amasaha 2024 cyane cyane na BTN kaducumikira ngaha ikiganiro ibiganiro bya BTN TV byo birakomeza mugira ibihe byiza.